Ariko wa mwana, urumva natumva se sindabuke hano nyuma y'uko uramutse wicaye aha ngaha, uramuke muri ayo matelefone yawe, ibyo mba waranje kubyoza. Ese papa, ni njyewe muri urugo njyenyine ku buryo wowe utabyoza? Cureda, ngomba koza ibyombo nawe uri aha se? Ese papa, we ntabwo ujya ku buryo utabyoza? Ku buryo ngiye nakoza ibyombo wowe uri aha ngaha? Aho utabyoza se ni ntabwo urya? Ugeze aho unsuzugura ku buryo ngiye nakoza ibyombo uri aha ngaha? Ntabwo ari ukugusuzugura kubyoza, kuko nawe urarya nanjye nkarya, wowe ntabyoza. Nakubyariye iki nyine? Umubyara twumvikanye se ko nzoza ibyombo? None wari uzi ko uzakora iki? Nari nzi ko nzajya ndya, nkanywa, nkaryama, nkunya, nkabyuka, nkanarya. Uburyo ngewe wambera mu rugo urya gusa, ndakurahiye wareba ahantu ujya. None se aho najya narya nk'uko ndya? Nakubwiza ukuri yuko ndava ku kazi nsanga wogeje ibyombo. Iki se ko ibyombo urajya ku kazi ukongera ukagaruka ukayasanga? Wowe uri aho ukora iki? Nicaye ndi gukoresha telefone ntanariye. Mwana rero, nizere ko utari buteke, uteke ibyo. Mwese nabwirirwa. Ubwirirwa nyine kuko nta kintu wakoze. Ntacyo urakoze se kuba nicaye hano? Wowe Nako si akazi. Ntabwo mburana nawe. Jya ku kazi, ibyombo urabihasanga kandi ndarya. Nizere ko imirimo yose wayikoze. Yego papa, nariye. Nari nta n'isoni kirabivuga, wogeje ibyombo. Nabanje kurya ariko sinzi niba nabyogeje. Ubwenge ugira se ku buryo wabanza ugakora kimwe? Papa, ubusitani yo kuriraho koko ku buryo uza umuhagarara hejuru? Guhagarara hejuru se si iwanjye, wajya wuzura mu mutwe sha. Aho nuzura se sinatetse ukaba ugiye kwangatwa? Ngo iki? Wangatwa natangatwa se si ibyanjye mba nahashye, hari ibyo ubwaho mahi hakusha wajya ugira mu mutwe, Ngahaca ujye kwangatwa ibyo wangatwa. Mujye kwangatwa. Ariko kuki utavuga nk'umuntu ufite ubwonko bwinshi?